Isengesho ry'umunsi, isengesho ry'ubuhanuzi. Uri kumwe na Prophète Ndahimana Claude nk'uko bisanzwe buri gitondo ku gicaniro. Uyu munsi kwa gatandatu ku itariki 24 z'ukwezi kwa munani 2024. Mpawe ubutumwa buvuga ngo Uwiteka agiye gutangira kugukuza, Uwiteka agiye kugupromotinga, agiye kugushyira mu rwego rw'icyubahiro, ugiye kwinjira ahantu utari buzinjire. Haleluya! Turasoma ijambo dusanga muri Yosuwa ibice 3 umurongo wa 7. Ijambo riravuga ngo Uwiteka abwira Yosuwa ati, uyu munsi ndatangira kugukuza mu maso y'Abisirayeli bose kugira ngo bamenye yuko ndi kumwe nawe nk'uko nabanaga na Mose. Haleluya! Uyu munsi ndatangira kugukuza. Uyu ni umunsi Imana igiye kugukuza, ni umunsi Imana igiye gupromotinga ubuzima bwawe, ni umunsi ugiye kwinjira ahantu hakomeye kandi mu cyubahiro. Uwiteka aravuga ngo ndagukuza mu maso y'Abisirayeli, mu maso ya bene so barabona ko Imana yagupromotinze, abo mwasenganye baraza kubona indi ntambwe Imana iguteje, inshuti zawe ziraza kuyibona, ndetse n'abanzi bawe baraza kubona promosiyo Imana iguhaye. Ndagusengeye ngo winjire mu mavuta adasanzwe, amavuta yo kwizera, amavuta yo gusingira, amavuta yo kubicakira, uvuge ngo haleluya. Ndagushimye mwami ko unkujije, ndagushimye ko unzamuye, ndagushimye ko unshyize mu yandi mavuta adasanzwe. Uko nguko ubyatuye niko bikugendekeye. Ndagusengeye ngo ubuntu bw'Imana, amaraso Yesu agutwikire, ugume muri izo mbaraga. Uyu munsi kubera umunsi utandukanye n'indi minsi yose, uyu munsi kubera umunsi w'amahirwe, imiryango igukingukire, wakire telefone y'umugisha, uhamagarwe n'abantu b'umugisha, winjire aho utigeze winjira, ugere ku nzozi zawe. Imana iguhuze n'abakomeye, Imana iguhuze n'ab'umugisha mu izina rya Yesu. Haleluya! Imana ikumpere umugisha, reka nkubwire ngo uhabwe umugisha, ugire umunsi mwiza. Amen.